Jya wireba muri miroir? Njya nireba nawe kandi kwireba muri kamera. Okay, reka tureke kamera, turebe miroir yo muri douche. You're so Njya funny. nireba. Yo muri douche, sibyo? Yego. Niki gice cyo ku mubiri wawe ujya wireba muri miroir ukavuga ati: "Gice wawe"? Sha, byose. We uzi ko nikunda kuri level ndireba nkavuga nti: "Ariko Uyu ni njye. ariko Imana itanga ibintu byose." Yeah, sibyo? Ntabwo wabura ak'ingenzi uvuga ati: "Kabisa." Aka ngaka. Njya nkunda kwireba Top nambaye 10. ubusa. Kare. Nkareba inda yanjye. Nkareba. I wish Sano uri so crazy, man. Ariko nibyo. Sha, Ako nkunda siko bavuze indi byose. ukazana igice. Nkunda inda, nkunda amaguru, nkunda mu kanwa, nkunda mu maso, nkunda intoki. Ewe we sha, nta kintu niyangaho. Kutavuga amabere. Njye ngukunda ibintu byose, ariko naze kuyavuga kubera Oya, amabere rega kuri nta kibazo, radiyo, none Mana yanjye. Nese Oya, ndase si igice cy'umubiri Ni igice cy'umubiri. nk'ibere. N'ibere nacyo ni igice kigize umubiri w'umuntu. Amabere yo Ntabwo ntago yakunda Biraho. cyane. Angira cyane. Ndayakunda, ariko mba mbizi ko ejo bundi uriya muntu azaza agahita ayakurura, ahita avuga ni shana. Sangira Reka na ndeke papa we. reka ndeke kuyarebera. Ntabwo barisangiye. Barisangira. Ay, kare kare kare, wabi. Wanasa ntabwo Eh, mbizi, ariko nyine mba mbizi ko amabere atari permanent. Mba mbizi ko No, ejo ariko bundi isi yateye imbere, n'imyaka. ushobora no kugenda Byatari. ukayakoresha. Why not? Yeah, nyine gusa nyine ibyo wenda byaza nyuma, ariko ntabwo ari ibintu nyine mba numva ndi sure yabyo. So rero ndareba nkavuga nti: "Kiriya cyane rero ni cyiza cyatangiye kwikurura burya, ntabwo azaba kiri aya ngaya." Ariko nabonye Aca muri biterwa. salo aritwara, agashya mu Mu modoka gikoni ni uko. aritwara. Ndavuga nti: "Sha, reka nkubwire, waberewe, ntabwo nkigukunze, byiborera uw'abandi." Njye rero, njyewe ibintu byose byenda bigukundira, ariko iyo bigeze ku minwa yawe bitaba ibindi bindi. Oh, thank you. Narilaye. Behave. Turi saa ngapira? Turi saa 10. Nizere ko mama wawe atari kumva iki kiganiro, kuko Mama wanjye nshobora ari kucyumva. Hey, nanjye nshobora Tumusuhuze kugera mu rugo cyane. ngasanga byakomeye. Yego. Eh, mama ufite umugore? N'abana 4. Oh my God. Ufite umugore? Ya. Bro, congratulations, congratulations. Yavuyemo. Umugabo ufite umugore ndamwubaha. Ego. Cyane. Kubaka urugo ntabwo ari ibintu byoroshye. I know. Kubera ko ni inshingano z'abantu Zidasanzwe. bakuru, Cyane. z'abantu bazi gufata Ngaye risk. nguko. Hanyuma se, turetse ku byo nakubashijeho ngo wowe ushobora kujya muri relationship n'umuhanzi runaka, ni uwuhe muhanzi ujya wumva? Si ngombwa relationship. Kwa noza wavuze ko wajya kuri date na Paul, ariko njye sinshaka Paul, ndashaka umuhanzi nka babiri bawumva ko.